Girijamba ry'ubwenge nguhaye mwana wanjye rishobora kutagutuza mu miturirwa y'abatunze rikagutuza mu mitima ya rubanda. Niwe mwami wagenze mu ndege, niwe mwami witwaye mu modoka, niwe mwami wize amashuri agira ubumenyi n'ubuhanga aba intwari. Niwe mwami wenyine ugaragara ku rutonde rw'intwari z'u Rwanda. N'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa uyu munsi tugiye kuganiraho. Ntabwo tuganira ku mateka yamuranze mu bikorwa byo bya politiki, ahubwo turareba impamvu nyamukuru yatumye Ababiligi bamwivugana. Ibitaravuzweho rumwe, bamwe bavuga yuko yazize uburwayi, abandi bakavuga yuko yishwe n'Ababiligi. Reka nongere mbahe ikaze kandi mbashimira mwebwe mwamaze gukora subscribe kuri channel yacu Inshoza y'Umuco. Mu kiganiro Inshoza y'Umuco turakeburana, tugahugurana, twungurana ubumenyi cyane cyane umuco n'amateka byacu by'u Rwanda binyuze mu karango gasumba utundi k'umuco ariko ururimi rw'Ikinyarwanda ingobyi duhekeye umuco wacu. Ndi Sam Muvunyi, ikiganiro n'Inshoza y'Umuco. Ikiri cyo ni ikihe, kubera iki byahimbwa, kuki byaba ikinyoma kigakwizwa hose ko yishwe n'Ababiligi? Mu kiganiro Inshoza y'Umuco dukurikire usangize n'abandi. Uyu munsi turaba impamvu nyamukuru yatumye Ababiligi bivugana umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. N'umwami wavutse mu 1911 abyawe n'umwami Yuhi wa gatanu Musinga amubyaranye n'umugabekazi Kankazi. Icyo gihe Kankazi yari umwamikazi birumvikana, ubwo umugabo we Yuhi Musinga yari ari ku ngoma. Muri uwo mwaka w'1911 nibwo bibarutse Rudahigwa waje guhabwa izina rya Mutara wa gatatu. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa niwe mwami wenyine wasimbuye se akiri ku ngoma. Mu yandi magambo, ubwiru bwari butangiye kutubahirizwa. Nubwo bavuga yuko Kigeli wa kane Rwabugiri ariwe watangiye kwica ubwiru nyarwanda, ariko byari bitarabaho ko umwana yasimbura se ku ngoma akiriho. Mutara gatatu Rudahigwa rero ntabwo yimitswe mu buryo abandi bimikwagamo bimitswe n'ubwiru, yimitswe n'Ababiligi. Uyu Mutara gatatu Rudahigwa uburyo yagiye ku ngoma nabyo byatumye abantu bavuga byinshi. Ababiligi bamukoshaga ko bashaka, cyane yuko ku Babiligi atarakitwa umwami w'u Rwanda bamwitaga umutware. Umwami w'u Rwanda yari umwami w'Ububiligi ndetse ngo na Kirisitu. Bavugaga yuko umwami ari umwe mu buryo bw'ivugabutumwa ndetse no mu buryo bwa politiki. U Rwanda, Kongo n'u Burundi byari bimeze nk'aho ababitegekaga cyangwa babitwaraga icyo gihe bahindutse abatware bagasozi runaka, ntibari bagifatwa nk'abami. Kuva kuri se Yuhi wa gatanu Musinga bari baratangiye kwamburwa ububasha, aho bavugaga yuko Yuhi atari umwami, ndetse Musinga yaje no kugirana amakimbirane n'Ababiligi bapfa yuko bari batangiye kuzana ibibazo bigaragaza ubusumbane mu Banyarwanda no kutubaha umwami nka nyir'igihugu, kutamufata nk'aho ari uyobora rubanda rwose, nawe bakajya bamuvuguruza ku byemezo yafatiye Abanyarwanda mu gihugu cye. Ibyo byatumye Musinga agirana ibibazo n'Ababiligi ndetse baza no kumwirukana mu gihugu, ahinduka impunzi mu gihugu yayoboraga. Mutara gatatu Rudahigwa tuganiraho none amaze kwima ingoma yabanje kureshya Ababiligi ngo abereke yuko abayobotse. Byaje gutuma bamukunda. Mbibutse yuko uyu Mutara gatatu Rudahigwa ari we mwami wenyine wari warize. Yize mu ishuri ry'abatware, amenya gusoma n'ibindi, yiga n'inyigisho za Kiliziya Gatulika. Mutara gatatu Rudahigwa yabanje gukundwa n'Ababiligi kuko yari yarabetse ko abayobotse. Amateka agaragaza ko mu 1942 yaje kubatizwa ahabwa izina rya Charles Léon Pierre. Mutara gatatu Rudahigwa afite undi mwihariko kuko ari we mwami washatse abagore babiri. Yabanje gushakana n'uwitwa Nyiramakomari, baje kubyarana umwana witwa Gasibirege wapfuye ari mutoya, ndetse bavuga yuko amahirwe yo kubyara yarangiriye aho. Mutara gatatu Rudahigwa yaje kongera gushakana na Rosalie Gicanda. Rosalie Gicanda waje kwicwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994.
uyu Rosari agicanda bavuga yuko nta mwana babyaranye. Mutara gatatu Rudahigwa amaze kubatizwa yakomeje kugaragaza ko akunze Ababiligi, ariko inshuti ze za hafi n'abasaza babanye nawe bavuga ko kwari kugira ngo abitwareho neza batazamukora nk'ibyo bakoreye se Musinga. Ariko we yari agifite muri we urukundo rw'igihugu, gukunda Abanyarwanda no kurwanya igitugu ndetse n'ubukoloni Ababiligi bari bafite mu gihugu cy'u Rwanda no mu bindi bihugu bari bafite nk'indagizo. Mu 1949 umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yuriye utema ikirere ajya gusura Ububiligi. Kwari ukugira ngo mu byo bitaga gusirimura u Rwanda n'Abanyarwanda n'ibindi bihugu bari bafite cyangwa se civilisation bazabikore neza bafite amakuru y'uko Ububiligi bumeze, uko buyobowe, uko abaturage bitwara ndetse n'ibindi. Mutara wa gatatu Rudahigwa yagize uruzinduko mu gihugu cy'Ububiligi ari kumwe n'umugore we Rosalie Gicanda. Mu gihugu cy'Ububiligi bahageze bakirwa neza nk'abantu bari bavuye muri Afrika. Mutara gatatu Rudahigwa igihangange, umugabo muremure bavuga ko arenzaga metere ebyiri z'uburebure, n'abakoloni baramurebaga ubwabo bakabona arabasumba. Abasizi bamuhimbiye ibisigo byinshi by'uburyo yageze Burayi ngo bakamurangarira bitewe n'uko yareshyaga. Mutara gatatu Rudahigwa muri uwo mwaka avuye mu Bubiligi yageze mu Rwanda atangira gukora impinduka. Ibyo Ababiligi bari basezeranye no gukora sibyo yakoze, ahubwo atangiye kugenda akuraho amahame bari baragiye bashyiraho, cyarimo nk'ibiboko, gukubitwa. Atangira gushinga fondasiyo zo kugira ngo n'abana b'abakene batangire bige, atangiza amashuri n'ibindi. Ibyo byatumye Ababiligi babona yuko urugendo yakoreye iwabo ntacyo rwamaze, ahubwo byatumye abona yuko iwabo uko Ababiligi bameze ibyo bashaka kudushyiramo bishobora kuba atari iby'u Rwanda, atangira gukora noneho nk'ukorera Abanyarwanda. Mutara wa gatatu Rudahigwa wari waramaze kwamburwa ububasha bwo kuba umwami, ahubwo bamwita umutware. Yatangiye kongera kwigarurira imitima y'Abanyarwanda bakamufata nk'umwami kuruta uko byari bimeze. Bongera kugarura umuco wo kumutura amaturo, kumuha n'ibindi byinshi bigaragaza yuko ari umwami w'Abanyarwanda bose. Ibyo bitangira kongera kubabaza abazungu. Ababiligi babonye yuko Mutara gatatu Rudahigwa atarimo kuva kwizima, batangira kubona uburyo Abanyarwanda bagiye kongera kuyoboka umwami kuruta uko bari batangiye kuyoboka Ababiligi na Kiliziya Gatulika yasaga nk'aho ari iyoboye icyo gihe. Mutara gatatu Rudahigwa yarabibonye atangira urugendo rwo gushaka kwigobotora igikoloni, ariko abona ko bitazoroha. Yatangiye gushaka amakuru mu bihugu bikomeye birimo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, amenya yuko hari n'indi bihugu byari biri mu nkundura yo gushaka ubwigenge bw'ibihugu byabo ubwo abakoloni bari bameze nabi mu bihugu bya Afrika. Mutara gatatu Rudahigwa yarakomeje arwana urugamba rwo kongera kugarura Abanyarwanda mu bumwe bwabo, mu muco wabo, ndetse no kubaho nk'Abanyarwanda. Ubwo yaratangiye urugendo rwo kugira ngo ashake ubwigenge bw'Abanyarwanda, ntabwo byanejeje Ababiligi. Ababiligi batangiye kwibuka uburyo se Musinga nawe yagiranye ibibazo nabo, batangira kubona yuko n'umuhungu we Rudahigwa nawe ashobora kuzabateza ibibazo. Itariki bavuga ko yapfiriyeho 25 Nyakanga mu 1959 ni itariki ibanziriza umunsi Rudahigwa yagombaga kurira indege ajya kwibutsa Abanyamerika muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko u Rwanda rwari rwemerewe kuzabona ubwigenge bukaba igihugu cyigenga. Ubwo yari afite gahunda yo kongera kujya kubibutsa kugira ngo ubwigenge bw'u Rwanda buboneke mu buryo bwuzuye, Rudahigwa nk'umuntu wari umaze kuba umuntu w'umusirimu witwaraga mu modoka ye, yagiye usumbura cyangwa se Bujumbura y'ubu ngubu yitwaye mu modoka. Aha ndagira ngo tuhumve neza, twavuze ngo ni iyihe mpamvu nyamukuru yaba yaratumye bivugwa yuko Ababiligi ari bivuganye Rudahigwa? Ese kubera iki byakitwa ikinyoma ariko kigakwirakwizwa? Mutara gatatu Rudahigwa aho ngaho yaragiye yitwaye mu modoka ye ajya usumbura, yahindutse Bujumbura none kureba umuganga. Umwe muri aba basaza ubyivugira avuga ngo yafashe imodoka agenda ajya kureba umuganga kuko yumvaga nyine atameze neza.
toch een onderzoek gedaan. De medicamenten die zijn toch onderzocht geweest. Wij weten dat hij ziek was. Hij is trouwens precies naar dokter Dwinken gekomen omdat hij zich ziek voelde, omdat hij zich niet goed voelde. Hij was al een tijd in behandeling. Dus het is de twee. Ngirango amateka agenda agaragaza uburyo Rudahe gwatewe urushinge. Urushinge bamwe bavuga ko ari penicilline, ariko ntabwo twabyemeza neza kereka abaganga b'abahanga nibo bashobora kubimenya. Ku itariki 25 Nyakanga 1959, inkuru y'incamugongo, inkuru akababaro yatashye mu Banyarwanda yuko umwami atanze aguha ishyanga. Byababaje benshi mu Banyarwanda, batangira kwibaza ukuntu umuntu wavuye mu Rwanda yitwaye mu modoka urushinge rutumye aremba agapfa. Aha niho Ababiligi batangiye gushinjwa urupfu rwa Mutara III Rudahigwa. Abari bazi amakuru Rudahigwa bari bazi amakuru yuko yagombaga gufata indi ndege ijya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, batangiye kuvuga yuko bamwe mu nkoramutima ze bashobora kuba cyane cyane b'Ababiligi bashobora kuba baramenye iby'urugendo yari afite n'ibyo yari agiye kubaza n'ubutumwa ashaka kujyamo, bigatuma bamwivugana ataratangira urwo rugendo rw'impinduka no gushaka ubwigenge bw'Abanyarwanda. Ngira ngo n'uwamukuye ku ngoma Kigeli wa gatanu Ndahindurwa umuvandimwe we, bivugwa yuko yakomereje muri uwo mujyo umuvandimwe yari arimo ndetse biza kumuviramo amakimbirane akomeye. Ngira ngo abazi amateka barabizi yuko bamumenesheje na barahunga urwo rugendo rwaje gukorwa na Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Urugendo rwateguwe na Mutara wa gatatu Rudahigwa ntabwo yarukoze, ahubwo rwakozwe na Kigeli wa gatanu Ndahindurwa ajya gusaba ko u Rwanda rwahabwa ubwigenge muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Urwo rugendo rwakozwe nabwo bivuga yuko abiru be ba hafi babikoze mu ibanga, bamucikisha bamujyana kuko Ababiligi batari kubyemera ko ajyayo. No kuza ataha agarutse mu Rwanda nabwo ngo yaraje yinjirira mu burasirazuba bw'u Rwanda aho batari biteze kare hari bwinjirire, ari kumwe n'abiru bambukiye ku mpaka w'u Rwanda na Tanzania binjira mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko bamenya amakuru yuko hamwe n'abari baratangiye revolusiyo Hutu bari bavuze yuko Kigeli nagaruka mu Rwanda bamwica. Amakuru nawe arayamenya, arongera anyuramo aragenda yambukira muri Congo, arongera asubira mu buhungiro. Kigeli wa gatanu Ndahindurwa ngira ngo murabizi ko nawe yatanze aguha ishyanga. Murumva amateka y'u Rwanda uburyo ajya agenda asa nayisubiramo. Musinga kuva yacibwa, Rudahigwa bikagenda uko, Kigeli wa gatanu Ndahindurwa bikagenda uko, ntawamenya muri Repubulika uko bizagenda. Imana irabizi. Uyu munsi nagira ngo turebe kuri uru rugendo Rudahigwa yarateguye rwo kujya muri Amerika, kandi intego nta yindi ari gushaka ubwigenge bw'Abanyarwanda. Ababiligi ntibari banejejwe no gutakaza koloni bari bafite, bumvaga bashaka kugumana ibi bihugu bari bafite nk'indagizo. Kuba rero Mutara gatatu Rudahigwa yari mu bantu batangiye kugaragaza ko batabishaka, ndetse n'ibiganiro yajyaga agirana ngo n'umwami w'u Burundi wari uri icyo gihe, bavuga ko ngo yakomezaga amubwira yuko Ababiligi nta cyiza cyabo, nubwo barimo bagaragaza ubwiza n'umutima mwiza ariko nta cyiza bifuriza Abanyarwanda. Urugendo rero yakoze ajya Bujumbura yagiye yitwaye mu modoka ye yagendagamo, hanyuma ngo bamutera ushinge nyuma y'igihe gitoya aratanga. Ndahigwa yaratanze, igihugu gicika umugongo, amateka y'u Rwanda acikamo ibice. Kuba yari arimo aharanira ubumwe bw'Abanyarwanda, gusigasira umuco n'amateka byacu, kongera kunga Abanyarwanda bakaba umwe, byatumenye uyu munsi ahora yibukwa mu ntwari z'u Rwanda. Urabyumva ute? Wowe urumva yarishwe n'Ababiligi cyangwa barababeshyera? Ese wowe ubizi gute? Mu kiganiro cyo umuco twavuze ko tuzaduhugurana tukungurana ubumenyi. Ufite ubumenyi watwungura ku bijyanye n'urwango n'amakimbirane yaba hagati ya Rudahigwa n'Ababiligi, utwandikire muri comment udufashe kugira ngo dukomeze twungurane ubumenyi bushingiye ku muco n'amateka yacu. Nongere nibutse wabufunguye ari ubwa mbere kandi mu ijambo ry'umutuku ryanditsemo subscribe kugira ngo ibiganiro dukora ujye uhita ubibona mu ba mbere. Njyewe ndi Sam Muvunyi,
Ikiganiro n'inshoza y'umuco naho ubutaha amahoro y'Imana abane namwe mwakoze kudukurikira. Ngira ijambo ry'ubwenge nguhaye mwana wanjye rishobora kutagutuza mu miturirwa y'abatunze rikagutuza mu mitima ya rubanda.